cyizariyo esteti niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu wakura inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazu atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri cyizariyo esteti. Cyizariyo esteti niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka. Niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Cyizariyo Estate, intebe nziza zo mu nzu n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye. Nyura kuri Cyizariyo Esteti, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito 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 utasanga hano. Baza Neymar nyacyonga y'ubutaka burimo inzu yo kuvugurura, dore ngiriya, dore ngo y'umuhanda ni ku muhanda, dore inzu byegeranye y'igisenge. Inzu mbazaniye ni iyo kuvugurura, iri mu butaka bunini, hajyamo andi mazu, harimo ibibanza hafi bine. Reka nze mpaberekwe, dore inzu irimo yo kuvugurura ni iriya. Dore umuhanda, dore karitsiye, onemo nerekeza ku nzu irimo yo kuvugurura. Ni mari pe. Dore inzu yo kuvugurura irimo niyo. Ubutaka bwo bugeze hariya kuri iriya myembe, hafi ya ririya shyamba, ubuso 877. Hajyamo izindi nzu nk'enye nibura, hajyamo inzu nk'enye zindi mu kibanza. Sawa sawa, muze mwihahire, ni make ya 12 million. Cyizariyo Esteti ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose no ku isi yose, ni ho uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza, amazu n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, amapassword, ama computer, ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na interinete n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Cyizariyo Estate.
bonye gufatira agafoto hano ninjira ama ryo byiza kuruta umuntu yagafata amanuka ryo Iyo esteti niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu hakuri inzu nziza wigurira iku
akwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazi atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera, wahigura ku mafaranga yawe unyuze kuri Cyiza Real Estate. Cyiza Real Estate niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka, niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Cyiza Real Estate, intebe nziza zo mu nzu, n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo, n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye, nyura kuri Cyiza Real Estate, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito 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 utasanga hano.